Mejero Tayomba nyuma y'imyaka 33 atangijwe urugamba rwo kwibohora mubona ibyo urungano rwanyu rwaharaniraga byaragezweho niba ari yego niba iki mubona mwishimira ko byagezweho niba se ari oya ibintu byaba byarapfiriye hehe Mejero Tayomba Nakoze Axel ikibazo bajije baje ikibazo nta mwarimu niwe mwarimu abaza ibibazo abanyeshuri ariko azi ibisubizo yumbaza uti icyo twahareraga twabigezeho na kubwira ngo oya kandi oya cyane nshimangira oya cyane kuko urugamba rujya gutangira mbere yaho gatoya imyaka 88 ubu cyumwe cyane 88 niho mu by'ukuri nakavuze igihe ko ari urugamba rwatangiye uretse ko urw'amasaza rwatangiye 1910 ariko abantu batangiye kwitegura kare mu by'ukuri muri za 88 92 kugira nibwo abanyamuryango ba FPR bakomeye bo ku rwego hejuru batangiye kuorganiza ibintu byitwa micro politique bashyiragamo abantu bavuye muri za université barangiza humanité bakiga barangiza bakajya bigaga kwezi kumwe cyangwa amezi abiri barangiza bakagenda bakajya mu makambi y'impunzi ahari hose bakajya kumobiliza no gusansibiliza kwigisha imigabo n'imigambi y'inkotanyi n'icyo zigikamije icyo gihe rero ayo mashuri nanjye narayize mu by'ukuri objectifu yacu yari igihe abanyarwanda bari barahunze babaga hanze bari ntago bari bemeweka mu Rwanda ngo bature abana babo ntibari bemewe kubabaza ngo bige mu Rwanda cyangwa ngo baniga no hanze ngo baze bakure mu Rwanda icyo cyari ikintu gikomeye gufata impunzi 300,400 batemere kugera mu gihugu cyabo cyari ikibazo gikomeye rero twebwe objectifu yacu uko twabyumvaga n'uko twabyigishwaga n'uko twabyigishije hari hagati wabonaga hariho ikintu cy'urwango hagati y'abahutu n'abatutsi FPR imigabo n'imigambi yayo twari gukora ibishoboka uru rwango rugahanagurika burundu abanyarwanda bakabana mu bwubahane mu bwumvikane bubahiriza amategeko icyo yari objectifu nimero ya mbere ya FPR ubumwe n'ubwenge mu gihugu iki rero cyapfuye intambara y'amasasi igitangira kuko intambara y'amasasi itangira ntabwo twese twari dufite objectifu zimwe hariho abari bafite objectifu nk'iyo ya FPR ari nabo bari benshi hakaba n'abandi bari bafite izindi objectifu tutari tuzi ibyo bigaragarira rero yuko ukuntu intambara itangiye ntabwo twari tubizi aba bantu bose bize micro politique abantu bari barangiza amakirere abantu benshi b'abahanga cyane bitwa ba Ambonekwa bitwa ba Turatsinze bitwa ba Didasha bitwa ba Nyumba bitwa ba Christine Mutoni Wini Akayezu hari abana benshi b'abahanga cyane Burundi bitwa ba Rugata bitwa ba Mufuru ba Inosa natwe hari abana b'abahanga cyane bo rwego hejuru abo bose rero nkubwiye bari abantu bajya nko ku ijana uyu munsi abariho nta nubwo barenze 10 kandi n'abari mu gihugu kugira ngo muri abari mu gihugu uri mu gihugu ngo waba ko arimo yumva afiringa igihugu ni witwa General Kabanda nawe nyine abandi bose n'abari mu gihugu ni nk'aho batahari barusa n'abapfuye abandi bake cyane barahunze abandi banapfuye rero wumve ukuntu hari abantu barafite izindi gahunda nta n'umwe wishwe n'amasasu abantu bagiye bapfa bicwa n'imipango yari planifiye tutari tuzi yari mfite mu mipango y'umuntu abo bose rero bari abantu ubundi bari bakomeye bari abahanga bagomba kugira ibi
guhindura imigabane y'ugamba FPR bahari bariho byabikomeye cyane nekerekere ko harimo abasirikare kamwe harimo n'abasivili abo rero bagomba kuva mu nzira hakiri kare nibo babatangiye kuva mu nzira hakiri kare aho yaboneye ko ibintu bimeze nabi n'abari abayobozi b'ingabo abari abasirikare bakuru beza bafite umurongo nk'ungo abo bakadazi bakomeye bari bafite nabo batangiye kwicwa buhoro barabarangiza kuri intambara mirongo icyenda na kane yitwa ngo yarangiye ariko yarangiye ariko ntabwo yarangiye yari yarangiye kera FPR yari yamaze kwangirika ubwo rero ni intambara irangiye nino kuko abasirikare bakuru beza bari bafite gahunda bari bamaze kurangira nibwo rero noneho ubuyobozi butari kwinjira mu basivili babandi bari bakomeye cyane bakadazi nabo barabarangiza FPR iba yarangiye noneho ya gahunda twari dufite kwa kwibohora twari tuvuga byose byarangiranye na 98 uva ngo miragutya ashobora kumva ko hari intambara nyine yo kurwanya leta yariho ya Habyarimana ariko abo bantu bose umaze kuvuga bose kandi ukavuga ko batishwe n'amasasu umuntu yakeka ko hari n'indi ntambara y'ubutite mbere muri FPR ubwayo 98 nibwo FPR yarangiye burundu nibwo icyari umushinga wa FPR cyasibanganye ku ikarita icyayisibanganyije impamvu rero ni uko intambara itangira navuga intambara yatangiye 1987 niho yava ku intambara yatangiye ubwo ni ibikorwa bya FPR byatangiye ku buryo bugaragarira buri muntu abari bari ku isonga bari bari muri ibi byose bo bari bafite gahunda ya FPR hariho rero abandi bantu cyangwa undi muntu ntabwo ndi bubivuge mu mayeri ndabivuga neza perezida uriho uyu munsi ariwe perezida Kagame we yari afite uwundi mushinga ukomeye cyane we ku giti cye n'abandi bantu bose yakoresheje ntabwo ibintu byose ntabwo ari babikora wenyine n'abandi bantu yakoresheje mu kugira ngo bagere kuri ubuje buti ariko nabo ndanabavugira rimwe na rimwe hari abo yakoreshaga batanabizi neza icyagagereye ariko we yari afite gahunda ye yo kuzafata igihugu akagihindura we kuzafata abasirikare bagahinduka we kuzafata lo peple wande ibihinduke we rero abantu benshi bajya babangwa mu muswa ntabwo yagira ariko igihe ntabwo byemera cyane kuko yashoboye gufata abantu b'abahanga bo ku rwego hejuru kandi bafite inite idasanzwe kuri FPR yari ifite ubumwe budasanzwe ariko sindiya ntambara agomba guhitira kuko ntaho ndabona organization abantu bashyize hamwe nka uko FPR yari imeze abantu baragurutse bose bitabira urugamba umukecuru umusaza umwana umubyeyi yafataga abana ati mujye ku rugamba nimushaka muzagwe ko nimujye ku rugamba agasigara wenyine agasigara ahingira amafaranga so rero perezida ajya kurangiza FPR ni igihugu yifuje kuba perezida w'umuryango agakuraho Bizimungu buriya nibwo noneho yahise yinjira mu bantu agatangira kubumvisha yuko abantu bamwe batangira kumvisha abanyamuryango ba FPR bati tubanze twubake Kagame tuzubaka FPR inyuma Kagame baramwubaka baramurangiza bamurangiza kumwubaka ahita we abubaka muri santire negatifu ubwo rero cya kibazo cyabarumbarije bambarije bwa mbere ni uko nguko objectifu ya buri munyarwanda uwo ari we wese wari umunyamuryango wa FPR wari umusirikare objectifu zabaye zero nta kintu na kimwe uretse nta nubwo byabaye zero iyo biba zero twari kurangiza intambara abantu bacu bahari bari mu gihugu noneho FPR ikangirika nk'uko yangiritse ngo twari kuvuga ngo ni zero ariko turi muri negatifu kuko n'abantu twanarwaniraga barashize nta n'umuriho so urumva rero ntabwo wavuga ngo twageze kuri objectifu turi muri negatifu kandi turi muri MPI tutashobora kuzishyura kuko byarangiye FPR yamaze kuba futi ntabwo ikibaho ubu ngubu FPR ni Kagame n'abana be n'umugore we n'abandi bantu nta
kuko nabo bitwa n'uyu munsi ngo barahari aho bakorana nabo nabo mbahaye imyaka ni imyaka ibiri itatu ine ntawuzayimara imyaka ine akiriho hagaba haje abandi muntu atazi nabo aribo ariko bose agomba kubarangiza nguwo perezida dufite abirirwa bica abantu uyu munsi bamenye neza ko nawe mu mwaka utaha nibo bazabariho bicwa nkukurikireho abo ngabo bica nabo babariho bica abantu abanyarwanda kugira ngo bazaruhuke igihe Kagame azaba atakiri perezida atagifite ubushobozi bwo gutanga amabwiriza yari yose icyo gihe abanyarwanda bashobora kuzabaho bakavuga ngo baplaninga ikintu bategura ikintu kizaramba hajya habaho nk'umuhango wo kwibuka ingabo zaguye ku rugamba zibohora u Rwanda nk'uko bo babivuga zikaba zarabohoye bakaba bageze ku byo kuri byinshi bo bishimira kuki batajya borganiza nk'umuhango wo kwibuka abo basirikare ngo bihabwe agaciro nk'uko tubizi mu bindi bihugu za Amerika za Canada na mu bindi bihugu hirya no hino ku isi iyo hageze igihe cyo kwibuka baguye ku rugamba wari umunsi mukuru ukomeye cyane aba ari ibintu bihabwa agaciro n'abenegihugu bose kuki mu Rwanda byo bidakorwa Major Rutayomba impamvu bidakorwa nkabona nayivuze ko nini impamvu yumvikana uriya rugamba ntabwo rwabaye urugamba rw'abanyarwanda rwabaye urugamba rw'umuntu umwe rero urugamba yari rugize urwe ubundi abantu iyo bapfuye baguye ku rugamba bibakwibukwa n'igihugu bakibukwa yuko barwanya intambara bashaka kurengera igihugu bashaka kurengera abapopulasiyo bashaka kurengera inyungu z'igihugu ubusugire bw'igihugu icyo gihe ziba ari intwari z'igihugu zibukwa n'igihugu ariko abaguye ku rugamba barwanira kuriya Kagame ntabwo barwaniraga igihugu uko yaza kuba barwanira igihugu n'ubu ngubu baba bibukwa hari ukuntu abantu bita batandukanye kwibukwa hari ukugira iminsi mikuru yo kwibuka abantu baguye ku rugamba bikarangira ibyo nk'iyo ntabwo ari no kwibuka njyewe sinanabyemera ko ibyo byari ukwibuka gufata nka Fande Fredi ukavuga ngo uramwibuka abantu bakaba umunsi bagatwara indabo ku mfumba ye mu gihe abana yasize bariho batotezwa na leta iriho umupfakazi yasize ariho atotezwa ku buryo utavuga ngo ni umuntu ufite amahoro na buhoro ubwo ntabwo ubaho wibuka ahubwo Fande Fredi abasirikare baguye ku rugamba benshi basize imfubyi n'abapfakazi nta na rimwe nigeze numva igisirikare kibayemo imyaka myinshi nakibayemo mfite ubushobozi bwo kugira information zishoboka nigeze numva n'umunsi n'umwe hari umuntu avuga ngo twagiye gusura abana bakashorisho dugute niwe yari umuyobozi wungirije Kagame abana yaba yarasize sinigeze numva hari umuntu avuga ngo twagiye tworganije kujya kureba umupfakazi w'abagire twagiye kureba umwana wa Kayitare yasize twagiye kureba abana babitamaze no ni ukuvuga nibyo navuga ngo rwari urugamba rw'umuntu urugamba rurangiye umuntu byose bihindura ibyo ku giti cye leta ibawe abapfuye ntibamureba nta n'iki bamubwiye ahubwo kuko niba gupfa k'umuntu kuko abantu we ntacyo bimubwiye icy'ingenzi ni uko abona inyungu akura amafaranga we ayitekerezaho ku giti cye niyo mpamvu abamugaye ku rugamba bari hariya n'abatinya kujya ntacyo bari cyo abavuye mu gisirikare uzasanga nk'umuntu wavuye mu gisirikare koroneri mugahura ugira ngo mwari muziranye wegereye ifuti yawe mwahura ukamuyoberwa kubera ubutindi ni muri wa murongo wo kuvuga ngo batinde hare bibagirwe amanyanga nkora bibagirwe amafuti nkora bibagirwe kuganira n'abandi bantu abo aribo bose kugira ngo babumvishe yuko hari ibintu bigomba guhinduka ni uko nk'uko buriya igihugu kimeze niyo mpamvu ubona n'abacuruzi b'abasivile nta mucuruzi mu Rwanda buri kibaho bose abari indepanda barapfuye barabishe abandi barabahombeje abacuruzi bahari n'abacuruzanye na FPR abikora mu nzego nyinshi si nabyo by'abasigare gusa buriya muzarebe no kwangiza amashuri ku buryo umuntu arangiza iniverisite ari zero